Угу. Все. Hano turi kwitwa ubumwe nyine twishyize hamwe ariko ntabwo nyine byakwiye kuza gutyo gusa igitekerezo cyaje ni umushuti wacu uba muri Canada niwe wagize icyo gitekerezo nyine cyo gufasha akitugezaho twumva ni igikorwa cyiza kubera ko we ari kure ntabwo yaboneka twebwe rero abahari nitwe yatumye nyine turi intumwa ze niko nabyita ibintu twazanye cyangwa kubona twaje 90% ni we wabigizemo uruhare imana iwanjye yari kubona bashimiye cyane none se hari abana bandi barimo abana banjye yewe barahari se bajya ku ishuri bose bariga ntabwo bose biga hari uwagiye gushakisha nyine gutora utwuma nyine ngo agurishe telefone ni ko biga ngwino sheri ngiye kwiga hano hari urubyiruko rwaje kugufasha mu bintu bimwe na bimwe mu byo baguhaye mu by'ukuri ni iki kintu uvuga uti ibi n'ibi nari mbifitiye akabazo wa mugani w'abanyarwanda ukora iki ubusanzwe utoragura inka ufite abana bangahe abana bane ufite umugabo urumva nyine njya gutoragura izo nka nkazigurisha nyine nkabona icyo abana barya iyo ntabonye icyo kubagaburira bajya hariya ku mashuri nyine ariko leta igira gahunda yo gufasha abantu batishoboye we ntabwo iyo gahunda ijya ikugeraho nta muntu wo muri leta uramenya imibereho se y'ubuzima bwawe mbese ibibazo nari mfite mu by'ukuri ni byinshi kuko urabona ino nzu mbaho papa bano bana yatangiye abwira atazajya anyishyurira inzu ubundi nacuruzaga mu muhanda noneho bakajya bahora bamfunga abana agasigara hano bonyine ubwo rero mfata umwanzuro wo kutazongera gusubira gucuruza mu muhanda kuko nabonaga ko mfungwa abana ntibakagira ikibazo mpita njyaho mu gacinjiro nkajya nkora inkwi nkagurisha nangize amahirwe zikaboneka nkazigurisha ntazibone nda nkatora ibarizo nkagurisha iyo rero ntabibonye ariko nyine hagati aho naje kugira ikibazo na nyirinzu arambwira ati ugezemo ibihumbi 50 ubu nyine turi muri piriyafu ariko nimara kubona uriya muhungu nyine ntabwo atuye ndabona imana imbabariye nubwo yenda ntabona n'ishuri ariko nkubona icyo abana barya nabwo byamfasha twibwira murakoze amazina yanjye nitwa Hirwa Denise iki gikorwa mu dusanzemo ni igikorwa cyatewe inkunga n'uwitwa Queen Diane uba muri Canada igitekerezo cyaje yakingejejeho nk'umushuti we nanjye nshaka abandi bashuti biwe twihuriza hamwe twumva yuko tugomba gufasha ni igikorwa cyiza cy'urukundo 90% by'ibyo twatanze cyangwa by'uko mwadusanze niwe wabitanze kubera iki mwahisemo gufasha uno mumama impamvu twahisemo kumufasha si ukuvuga ko ari we wenyine ubabaye ariko niwe twabashije kuba twabona kandi kuko nk'uko mwabibonye kuko arababaye mwagendeye ku kimwe muhitamo twagendeye ku bushobozi buke afite ni nde wamubarangiye cyangwa mwari musanzwe mumuzi
Oya ntabwo twari dusanzwe tumuzi hari umwe muri famiye yiwe wagize wamuturangiye ni ngombwa yuko ari badufasha. Niba atari ibanga ni iki mwamugeneye? Mwamuhaye amverope mumuha n'ibindi ni ibiki birimo muri rusange? Twamuhaye umuceri, twamushyiriye amasabune, twamushyiriye isukari, twamuhaye kawunga, twamuhaye ibintu byinshi, tumusigiye na amverope y'amafaranga. Hanyuma usibye ibi ngibi mwamufashishije hari n'ibyo Diane ngo yemeye ko azafasha uriya mwana, umwana umwe mu we, so ni ibiki azamufasha? Diane azaza uyu mwaka niwenda kurangira mu kwa 12 azaba ari hano mu Rwanda. Yavuze yuko umwe mu bana afite azamwishyurira amashuri. Kuva aha ngaha kugeza arangije kwiga niko byifuza. Imana imufashije yamufasha. Epi muri inshuti ze gusa cyangwa hari ahandi hantu muhuriye wenda mukaba ari nka groupe runaka? Twese turi inshuti ziwe, twishyize hamwe, turatandukanye, hari abo babashije kuba bariganye mu myaka ya mbere.